Reka nshimira abanyamakuru ba Radio Izuba mwazindukanye kugeza ku watambukije ikiganiro giheruka. Bose bagize neza kuko batumye muticwa n'irungu. Nkaba nsanze inshinge z'inyakira amajwi zanyu zikiri kuri megahertz ijana Radio Izuba. U Rwanda ni kimwe mu bihugu bito biri ku uyu mugabane wa Afrika. Ubuto bw'u Rwanda ntaho buhurira n'amateka yarwo, kabone naho harimo ameza n'amabi. Abaturage b'u Rwanda bitwa Abanyarwanda. Abanyarwanda basangiye ururimi rumwe ari rw'Ikinyarwanda, ku buryo uw'Irusizi no ku Rusumo baganira badasemuza, uw'Imusamva agasabana n'uw'Imusanze. Ibi ni umwihariko utasanga ahandi henshi ku isi. Uyu mwihariko wagiye ufasha Abanyarwanda gutahiriza umugozi umwe kuva kuri Gihanga Ngoma ijana ntazi igihe yimiye kugeza n'uyu munsi. Mu ntangiriro u Rwanda rwari igihugu kiyobowe n'ingoma ya cyami. Nkuko maze kubikubwira, Gihanga Ngoma ijana niwe wabaye umwami wa mbere w'u Rwanda n'Abanyarwanda, akurikirwa n'abandi bami bagera kuri 35. Uwasoje ingoma ya cyami ni Kigeli Ndahindurwa wa gatanu Jean Baptiste, wimye kwa 28 Nyakanga mu mwaka w'1959 kugeza kwa 28 Mutarama 1961, agatanga mu mpera z'uyu mwaka ushize kuwa 16 z'ukwa 10 muri leta ya Virginia ho muri leta zunze ubumwe za Amerika. Nyuma yo kuwa 28 Mutarama 1961 kugeza uyu munsi, u Rwanda ntirukira ubwami. Uyoboye Abanyarwanda ni Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, akaba ari perezida wa gatatu watowe n'Abanyarwanda nyuma y'iseswa ry'ingoma ya cyami mu mwaka w'1961. Mu kiganiro Inzu y'Ibitabo uyu munsi tugiye kugaruka ku mateka y'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa, kuva avutse, yimye, atanze ndetse n'ibyakurikiye itanga rye mbere y'uko azatabarizwa kuri uyu wa 15 Mutarama 2017 ni Mwimana Mushyirarungu i Nyanza ho mu ntara y'Amajyepfo. Iyi ni Radio Izuba, nge ndi Yves Nkuye. Tariki ya 29 Kamena umwaka w'1936 nibwo umwami Yuhi wa gatanu Musinga yabyaye umwana w'umuhungu. Umwana w'umuhungu amwita Ndahindurwa Jean Baptiste. Jean Baptiste Ndahindurwa yavukiye i Kamembe mu burengerazuba bw'u Rwanda. Gusa mu mwaka w'1944 umubyara Yuhi wa gatanu Musinga yatangiye mu buhungiro nyuma yo guhirikwa n'Ababiligi, agasimburwa ku ngoma na Mutara wa gatatu Rudahigwa. Icyo gihe Musinga atanga, Ndahindurwa yari umwana muto w'imyaka 8 y'amavuko. Nyuma y'itanga ritunguranye ry'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa, Jean Baptiste yahise yimikwa aba umwami w'u Rwanda, ahita afata izina rya Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Kigeli wari umusore muto w'imyaka 23 y'amavuko, yari akiri ingaragu. Yabaye umwami kuva tariki ya 25 Nyakanga 1959 nyuma y'itanga ridasobanutse ry'uwari umuvandimwe akaba n'umwami w'u Rwanda n'Abanyarwanda, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa watangiye ishyanga ni mu gihugu cy'u Burundi. Kigeli yaramukijwe u Rwanda mu bihe byari bikomeye, amacakubiri ashingiye ku moko ariyo bagashaka buhake bashyize imbere, Abanyarwanda bica abandi, batwikirwa, ari nako abandi bahungira mu bihugu bituranye by'u Rwanda. Ibyo bibazo by'ingutu byari mu gihugu ntibyatumye umwami atagerageza gukora, kabone naho utamwita we gusa, kuko aho byari bigeze ugushaka kwe kwari gusigaye kuba munsi y'ibiganza by'abakoloni. Umusaza Musangwa Singfield ni umusaza w'inararibonye mu mateka y'u Rwanda, avuga ko yagize amahirwe yo kwibonera n'amaso y'umwami. Magingaya Singfield ni mwarimu w'amateka muri kaminuza ya Kibungo Unike.
uyu musaza yabwiye radiyo Izuba ko mbere y'uko umwami ameneshwa yagize amahirwe yo kumubona n'amaso ye ubwo yari yasuye Kibungo. Nitwa Sigifride Musangwa, nkaba mvuka Kazo, mudugudu wa Kazo, mu murenge wa Kazo, mu karere ka Ngoma. Ndibuka ko icyo gihe nari umwana w'amashuri abanza yahani Kibungo, turagenda tumutegereza ku muhanda wavaga Izaza, ko baratubwiye ko yabanje Izaza, noneho ku muhanda uva Izaza uzi Kibungo. Turamutegereza tugeza nko mu masaa 4 saa 5 y'ijoro, noneho baratubwira bati ntakije, ariko je mushaka kuzamubona Ikibungo kuri ku biro bya territoire. Ahangaha sigaye hakorera ibiro bya gereza Ikibungo. Noneho ndakubwira ko nta nubwo twanasinziriye, twarazirutse mu gitondo cya kare cyane tujya kumureba, turamubona, noneho aranatuvugisha. Muri 59 bari baratangiye gutwika, abantu baratangiye guhunga. Ubutumwa yari afite rero yarazaniye abanyarwanda, nubwo kubahumuriza abereka ko ari umwami w'abanyarwanda bose, anababwira ati mwese muri abanyarwanda, nimuhumuze, mutuze, mukomeze, mubane. Sinakubwira ko namukozeho, ariko je ikintu nibuka rero ni igisunzu cya Kigeli rwose. Nyabone byari bigezweho icyo gihe. Yari umusore mwiza cyane, nubwo murebye no ku mafoto mwamubona yari umusore mwiza cyane, ariko je kubera ko nari umwana nta n'uburenganzira nari mfite bwo kuba namwegera, ariko namureberaga kure, ariko byanshimishije ni noneho mbonye umwami w'u Rwanda. Uretse Muzehe Musangwa, Mukankuranga Maria Yohana, umuririmbyikazi wamenyekanye mu ndirimbo Intsinzi, igihe umwami yasuraga Ikibungo nawe yari ahari. W'icyo gihe ntiyari umwana nka Muzehe Musangwa, kuko yari mwarimu muri iyo myaka. Yaramaze kwima arambagira igihugu, bamwerekana mu gihugu. Nibwo rero nanjye namubonye, aho hose yarambagiraga, cyane cyane yageraga no muri territoire, amateritwari y'icyo kera babyitaga. Yabaga ari hamwe n'abazungu n'abatware, nanjye nigishaga Kibungo iwacu. Yararirimba yageze ko tugishaga nyine mu mapadiri, niho bari bamwakiriye, turamuririmbira, abana baramuririmbira, ko bamuterekaga tukamusuhuza, twishimiye, turamuririmbira, ndetse agera n'iwacu. Mumbabarire radiyo inkovu z'imiringa, yaraje agera iwacu mu rugo, aho naho yagendaga aca mu batware, anyura n'iwacu mu rugo, atuvuza muzehe na mama. Nuko ahera ko aragenda, abazungu yabaga ari hamwe n'abazungu bagenda bamujyana azimini, nubwo yisenga nazimani. Umwami Kigeli ntiyigeze ahirwa n'ingoma, dore ko yimye kugeza tariki ya 28 Mutarama 1961, ubwo yahirikanwaga n'ingoma ya cyami muri kudeta bamukoreye bahengereye yagiye Kinshasa. Aho Kinshasa yagombaga kubonana n'uwari umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye, umunyaswede General Dag Hammarskjöld. Mbonye umutwa Dominique afatanyijwe n'abambari be, banashyigikiwe n'abakoloni b'Ababiligi, bamuvana ku ngoma, bahita banasezerera burundu ingoma ya cyami, maze himika ubutegetsi bushingiye kuri repubulika. Icyo gihe Kigeli Ndahindurwa wa gatanu yahise ahungira mu cyahoze ari Tanganyika, ubu ni Tanzania y'ubu, aho yabaga mu mujyi wa Dar es Salaam. Nyuma yabaye Kampala ni Nairobi, aho yavuye ahungira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yanahawe ibyangombwa nk'impunzi ya politike mu mwaka w'1992. Uyu ni umwami Kigeli. Imyaka mike mbere y'uko atanga, arasobanurira umunyamakuru uko byagenze nuko yisanze ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ndi umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Jean Baptiste, abandi hano muri Amerika. Bamwe ntibanzi koko, bamwe bari bataravuka, abandi bari batoya cyane, abanzi ni bakuru. Iryo ni ryo zina ryanjye rero. Izina ry'ubwami ni Kigeli wa gatanu, ry'ubututsi ni Ndahindurwa Jean Baptiste. Benshi bajya babivuga, bakabivuga mu buryo budahuje, kandi ni koko ntibari babizi. Bamwe bakabitwara ukundi, abandi bakabitwara neza kubera kutamenya. Mukuru navuye mu Rwanda atari jewe ubishaka,
navanywe n'ababirigi nimye mu Rwanda itariki 28 ukwezi kwa karindwi 1959. Umwami Rudahigwa bamaze kumwica, Guverineri General w'u Rwanda n'u Burundi Jean Paul Harua bari biteguye gushyiraho uwundi usimbura Rudahigwa. Noneho abarije wima itariki 29 September muri 1959 nemeza leta y'ababirigi ko nzaba umwami uganje, umwami constitutionnel. Mbishyiraho umukono imbere y'inama nkuru y'u Rwanda muri icyo gihe. Kubera rero leta y'ababirigi yashakaga gukuraho ubwami mu Rwanda ku mbaraga, nibwo itangiye guteranya abahutu batutsi abatwa, bashora indwano, gutwika amazu no kwicanya. Nsaba leta y'ababirigi kugira ngo mbihoshe, baranga. Mpita mfata icyemezo cyo kujya Kinshasa. Icyo gihe Secrétaire Général des Nations Unies witwaga muri icyo gihe Dag Manshot, mpita njyaye kujya kubimubwira yuko akwere gutabara ko mu Rwanda bimeze nabi, kandi ababirigi bakaba baranze guhagarika intambara. Mu buhungiro umwami Kigeli yagumanye icyizere cy'uko igihe kimwe azataha kongera gutwara. Mu gihe yari ishyanga yatangije ibikorwa bito bito byo gufasha impunzi z'abanyarwanda zari hirya no hino. Mu mwaka wa 2013 magazine imwe yo muri Washington yamusanze iwe aho yiberaga mu kagi gato ka Oakton muri leta ya Virginia. Icyo gihe yarimo kwishimana n'abana b'abaturanyi bagaburira amashokora. Aganira n'iyi magazine yagize ati, "They call me the king of Africa." Banyita umwami wa Afrika. It's good. Ni byiza cyane. Kigeli wa gatanu Ndahindurwa niwe mwami wanyu mu Rwanda rwagize mu mateka yarwo. Niwe ingoma ya cyami yarangiriyeho, ndetse ni nawe mwami w'u Rwanda kugeza ubu warukiri ku isi aho yiberaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yahunze ari umwami kandi nta wundi mwami wamusimbuye kuko hahise himika ubutegetsi bushingiye kuri Repubulika. Kigeli atanze akiri ingaragu afite imyaka 80 y'amavuko. Ibya Kigeli nitahuka byakomeje kubera abanyarwanda urujijo, bibaza uko yataha icyo yaba kigihe yaba ageze mu Rwanda n'uburyo byakorwamo nyuma yuko bari bamaze kuyoborwa n'abaperezida bitoreye, ubu bakaba bari muri Repubulika ya gatatu. Muri iyo myaka yose Kigeli nawe yaranangiye avuga ko adashobora gutaha atari umwami. Imyaka irashira indi irataha kugeza ku wa 16 Ukwakira 2016 ubwo inkuru mbi yongeraga gutaha i Rwanda ku mwami wa gatatu wikurikiranya atangiye ishyanga. Mu myaka yashize Perezida wa Repubulika Paul Kagame yigeze agaruka ku bijyanye n'itaha ry'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Yavuze ko ubwe yigeze kumwisabira gutaha ariko Kigeli ntabyumve. Ubwo nahuye nawe byari muri 1996 Washington, ndi kumwe na icyo gihe wari ambassador w'u Rwanda Theogene Rudasingwa, hari n'abandi twari kumwe nawe, yari kumwe nabo. Yirumva ibyo namubwiye naranabisubiyemo kenshi n'ahandi. Igihe nifuzaga ko of course ngomba kuba narakoze n'icyaha kumwita umunyarwanda, kuko nge navuze ngo turakora uko dushoboye ngo abanyarwanda bose batahe, noneho ibibazo bafite bishobore gukemuka bari mu Rwanda, n'u Rwanda rumeze neza rufite amategeko rugenderaho, abanyarwanda bashobora guhitamo icyo bashaka. Ariko icyo mvuze wenda ko nakoze amakosa kumwita umunyarwanda nuko avuga ko atari umunyarwanda we n'undi uri hejuru y'ibindi, ariko bye ntabwo nari mbizi ko hari ibindi, ariko ibyo ntabwo ari rwo rubanza. Hanyuma icyo namusezeranya cyangwa se naganiriye nawe icyo gihe, namubwiraga ko numva ko akwiye kuba yataha. Icyo gihe muri nama ambwira ko batataha cyo gusa, agomba gutaha nk'umwana. Mubwira ko ibyo ngibyo ntabwo ari ibyo bigena, ntabwo ari ibyo bitanga. Kwanza ntabwo ari igihe bamwambuye ubwami. Icyo gihe ngira ngo bajya kumwambura nagomba kuba nari muto nkamwe, mwe mwari mutaranavuka of course, bamwe muri mwe.
ariko nta ruhare nabigezemo. Icya kabiri, nta n'ubushobozi mbifitiye kuba nakwimika umuntu uwo ari we wese including him kumugarura kumugira umwami. Nyuma y'iminsi ibiri y'itangwa ry'umwami, leta y'u Rwanda yagaragaje ko ibabajwe n'iyo nsanganya. Ku rukuta rwa Twitter rwa leta y'u Rwanda handitsweho amagambo mu rurimi rw'icyongereza, amagambo agira ati: Government of Rwanda statements on the passing of Kigeli Ndahindurwa. Kigali on the 18th October 2016. It is with sadness that the government of Rwanda has learned of passing of Kigeli V Ndahindurwa, the former king of Rwanda. The former king was deported to Tanganyika by the Belgian colonial government on 2 October 1961. He later lived in Uganda, then Kenya, before settling in 1992 in the United States, where he passed away on 16th October 2016. The government of Rwanda has not yet been informed by the family regarding the final resting place and the funeral arrangements. When they make their preferences known, the government stands ready to provide any necessary support. Iri ryari itangazo ugenekereje rivuga ngo Kigali kwa 18 Ukwakira 2016, leta y'u Rwanda itewe agahinda n'itangwa ry'uwahoze ari umwami w'u Rwanda Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Wahoze ari umwami yameneshejwe mu cyahoze ari Tanganyika n'abakoloni n'ababirigi ku ya 2 Ukwakira 1961. Nyuma yabaye muri Uganda ndetse na Kenya mbere y'uko yimukira muri leta zunze ubumwe za Amerika mu mwaka wa 1992, aho atangiye kuri wa 16 Ukwakira 2016. Leta y'u Rwanda ntiramenyesha n'umuryango we ibijyanye n'aho azatabarizwa n'umuhango wo kumuherekeza. Nyuma y'amahitamo y'umuryango, leta y'u Rwanda yiteguye gutanga ubufasha bwose bukenewe. Nyuma y'itanga ry'umwami mu kwezi kwa 2016, impaka zabaye nyinshi hagati y'abagize umuryango. Uruhande rumwe rwashakaga ko atabarizwa hatangiye muri leta zunze ubumwe za Amerika, mu gihe abandi bifuzaga ko umugogo we utabarizwa mu Rwanda. Impaka zarakomeje kugeza aho hitabajwe urukiko rwo muri Virginia muri leta zunze ubumwe za Amerika, aho umwami yari atuye. Abo ku ruhande rwifuza ko umwami atabarizwa mu Rwanda baratsinze, ngo kuko nubwo nta kintu Kigeli yari yarigeze avuga ku bijyanye n'itabarizwa rye, kuba atarigeze ashaka kandi yarahoraga avuga ko azataha ari impamvu zakagombye gushingirwaho mu kwemezaho atabarizwa. Uyu ni umwe mu banyamuryango ba Kigeli wifuzaga ko anatabarizwa mu Rwanda ni igihe gito nyuma y'uko umwami atanga. Urumva ibintu twamenye ejo mu gitondo, abantu baracyari muri shock kugira ngo dushobore kwegeranya nk'umuryango natwe tumenye icyo twakora n'iki. Nicanga abandi bari hirya no hino kuvugana gusa turira tuboroga, nta kindi kintu twashobora. Ni umubyeyi wanjye nanjye sinabyirengagiza nubwo ari umwami w'Abanyarwanda, ariko nanjye nakwifuza ko uwo mugogo we waza mu gihugu, simvugiye umuryango ariko waza mu gihugu ugashyirwa mu ishingura mu cyubahiro cye nkuko nabikubwiye, ariko simvugiye umuryango. Ngiye nicyo ni icyifuzo cyanjye nk'umuntu mukuru kandi nk'umubyeyi wanjye nanone. Umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu wururukijwe ku kibuga mpuzamahanga cy'i Kanombe kuri uyu wa mbere tariki 9 Mutarama, aho biteganyijwe ko kuri iki cyumweru tariki 15 Mutarama 2017 umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa uzatabarizwa iruhande rw'ahatabarijwe mukuru we nawe wabaye umwami. Uwo akaba ari Mutara wa gatatu Rudahigwa, ari nawe umwami w'u Rwanda wenyine ubarwa mu ntwari z'u Rwanda. Ni igikorwa umujyanama w'umuryango w'umwami Ezira Mpyisi afata nk'intsinzi. Kimwe mu cyemezo cyemejwe ahatabarizwa, iyo hatabaho hajyaga kubaho ibibazo. Ubwo ryeho najyaga kugira ikibazo iyo haza kuvuga uvuga ngo natabarizwe mu irimbi rya rubanda, natabarizwe mu irimbi ry'intwari. Aya ngaya ari Kigali. Icyemezo cy'umuryango n'abandi bakunda u Rwanda n'umwami twemeje ko atabarizwa imuhira, i Nyanza, iwabo, kandi iruhande
rwa Mutara wa gatatu Rudahigwa, mwirimbi special ritari rya rubanda ry'abantu bose. Ikintu cyiza cyemejwe. Ikindi gitangaje ni kuko hagiye gutabarizwa, niho yarahagaze tumwimika. Umva ibintu by'Imana. Ninde wari uhari igihe Kigeli yimukirwaga Imwima? Ninde wari uhari? Ye baba we, nawe hisi napfuye nsigariye iki? Nyine pe nari kumwe nawe, nari impari n'umuryango wanjye tumwimika. Ndishima, ndashima Imana kuko aho yarahagaze tumwimika, hahagaze dutsinda Harwa gavana w'u Rwanda n'u Burundi, niho agiye gutabarizwa. Yageze ino arakirwa, umugogo uri muri mochari mu bitaro. Ubu rero ibikorwa no gutegura uburyo azatabazwa mu magambo magufi. N'ubu ngubu twajyaga kuva aha tujya i Nyanza kureba aho azatabarizwa, uko hakorwa. Ikindi twemeje yuko aho misi zasomerwa, aho gahunda zose zizakorerwa, tukava tumujyana ku musezero iruhande rwa mukuru we, ni imbere mu rugo y'amahema zabambwa mu rugo rwa Rudahigwa ku itariki ya 15 y'uku kwezi 2017. Ni ku cyumweru. Niho rero azatabarizwa ahantu agenewe hakwiye koko, na gahunda zigakorerwa mu rugo rwa mukuru we. Ntabwo misi zasomerwa mu kiliziya, twabyumvikanyeho n'abazayobora misa kuko yari umukirisito, noneho bikazabera aho ngaho. Ni Imwima ya Nyanza hamwe na mukuru we. Gahunda rero zitegurwa, twese turazifatanije mwese Abanyarwanda. Nk'uko bisanzwe radiyo Izuba ni mudatenguha, tugusezeranyije ko niba nta gihindutse umwami azatabarizwa duhari. Nawe ntuzakura ugutwi kunyakira amajwi yawe, tuzabikugezaho byose uko byakabaye. Reka nkushimire wowe wanteze yombi muri iki kiganiro Inzu y'Ibitabo, waba wanyumvaga kuri megahertz 100 kuri wa3 akadomo Izuba Radio akadomo com no kuri TuneIn. Ntegereje igitekerezo cyawe kuri nimero ya telefoni igendanwa 0722 722 397. Mwakoze cyane. Nge ndi Yves Nkuye. Jana bana bige Oni mukunu Rwanda muno wanje ubahiriza amategeko.